Ariko ndumiwe koko. Nanjye ni iri ngiri ryo rero nahisemo, mbona rigukwiriye. Aka ntukagire ikibazo, urabona ko hariya plafond yari irimo aka garafu yari udufaranga mfitiye, ariko ubwo avuye i Darifuru rwose pe arahita mpesa. Nyine nibyo nakubwiraga, mukobwa wanjye, muri ino minsi ni ukwitonda pe. Urabona amafaranga yose yose, ikawa narazigurishije, inka ndagurisha, amasambu ndagurisha kugira ngo ukunde wige. Ugomba kwitonda rero. Hanze aha dore hari n'insoresore zigenda zirazerera zatokeje, kwa kundi bajya babigira gutya. Njye sinabibasha, dore ndikuriye, ntigereye mu zabukuru. Ugomba kwitonda ukabirinda, uranyumva? Ese muzehe, urifuza iki koko? Reba, ndabyumva, warandiye ndiga ndarangiza, ejo ndabona n'akazi, kandi nkeneye no kuba nakubaka urugo. Wese ubwo nzajya kubaka urugo abo basore tutahuye ngo tuganire? Akumiro ni amavunja, igitangaza ni uruheri. Ubwo ibyo niho mvuga ntabwo byumva. Ugomba kureba byibura wenda umusore usobanutse utazaza kunseka, uranyumva? Ariko ibya kururu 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 ntawamenya ya. Ubu se wowe mama wamushatse mutarahuye ngo muganire munakururukanira, ko numva uri kumbwira ngo kururukuru? None se usobanutse ni uwuhe? Ngaho mbwira usobanutse ariwe nzajya gushaka. Sha, uti nyoko, wowe nyoko uramuzi buriya. Ibyanjye nawe wowe ibyivangamo hari uko tuziranye, wowe umwana, kandi ntucanuke. Hanyuma gira werekeze hariya hepfo kwa se bwadunzanira akantu mu isomero ugabanye. Gira ngo ibyo nakubwiye wabyumvise. None se amafaranga arima nyine njye kuyakazana? Ugenda umubwira ahita amenya ibyo ari byo. Reka ngende njye kukazana, ndabanguka. Oya, nabirenze. Ngenda nari ndavuga uti wenda reka nze ndebe ko twahurira kwa Claude nyine nk'ibisanzwe. Mbona ntabwo wagize man, ariko tugende nyine wowe makwereka, kandi ndabizi urahakunda man. None se ko nanjye nyine nari nasinziriye, urumva sinzi. Oya, nta kibazo nyine wowe tugiye. None se chéri, kunjyana hehe? Ya, wowe tuza, ahantu tugiye urahita uhabona, ni hafi cyane. Ahubwo wowe mfasha tugende neza. None se uri kunjyana? Oya, wowe tuza, urahabona, tugiye no kugerayo. Nanjye ni iryo rero nahisemo, mbona rigukwiriye. Aka ntukagire ikibazo, urabona ko hariya plafond yari irimo aka garafu yari udufaranga mfitiye, ariko ubwo avuye i Darifuru rwose pe arahita mpesa. Urahabona, uterura ureba hose, no mu gikari hariyo no mu gikari ni naha rwose. Ah, grand frère. Aho yari ntumutinde, uyu nguyu kuri amaze iminsi ku gisibo abashaka nze mubanire. Ewa, grand frère nahageze rwose. Mwese papa, uyu ni petit frère wawe? Ugeze ute? Uyu ni petit frère wawe? Petit frère wanjye utari wavuka da. Anumvisha avuga ko murimo amafaranga, ariko si ubundi nkubaze ibyo nagutumye biri? Kuva nanjye nsanga ntawe ari. Wanzaniye da, reka hanyuma murebere amafaranga ye. Aya yazaniye, yazaniye rwose, arenze ebyiri. Yuzuze inzu ye n'ubundi se. Yahita nkora hariya. Grand frère ni umuntu mwiza uyu, amba tuza nawe gushyiremo n'ayago banikundira. Ubwo utabaye wicaye, bébé, icara nta kibazo. Hano ntabwo tujya tuvuga ngo umushyitsi, ngo data. Icara, wayicara, icara, icara, icara rwose. Abasore b'iki gihe we barirari. Ukuntu yanzanaga ambwira ngo iyi nzu ni imwe, kumbi ni iya papa. Ariko ndumiwe koko. Nkenya yagukubitwa n'inkuba nyakoze intuza yiwa yo mufata noneho ngo mwere ngegera z'iki gihe, dushore twubake amazu zize ziri kuyiyitirira iyo ngafata noneho. Ariko iri shano naryo ntabwo rirangira ngo ryereka bwiremye sha. Uretse ndaje dukandagirane noneho mukacange. He, uretse ndaje amaguru ndari kuyakonjakonja. Niko muko, ubundi ibyo nagutumye biri hehe, ku buryo ugeze aho unzanira insoresore mu mwanya wa kakanu nari nkutumye hariya hepfo? Nagiye nsanga ntabari, mu gusanga ntabariyo rero mbamubitanye n'uriya muhungu, ni inshuti yanjye, aba arambwira ngo tugende ajye kunyereka aho yubatse, ubwo turaza. Ubwo nanjye natunguwe no gusanga anyereka mu rugo rwabo. Nyenyenyenye, inshuti yawe se ejo bundi ntabwo ariho nakubwiraga ni wirinde insoresore z'iki gihe barirarira? Ariko se papa, nimba umuntu turi inshuti akaba agiye kumbwira ngo ajye kunyereka inzu tuzabamo twabanye, nari kwanga kujyayo? Nyenyenyenye. Njye ntabwo nari nzi ko agiye kunyereka. Amaso nayakuramo njyewe. Erega. Noneho n'undi munsi nzongere kubona ingegera z'abahungu zintambatambira hano mu rugo.